neza, kuko urumva ni na pre-season biri kudufasha mu gihe cy'iruhuko, cy'ikiruhuko turi gukora neza. Urumva bidufasha muri ritimu kuguma muri ritimu. Yego birabyongera kuko urumva abo dukinana tuba tuziranye, abo b'adiveriseri bituma nyine dukomeza tugakina tuba tuziranye akenshi, kuko urumva n'abakinnyi bo mu cya mbere tuba tuziranye. Yego irushanwa rirakomeye cyane kuko buri wese azaje gutsinda, wese afite competition nyine biragufasha cyane gukoma muri iyo ritimu, kuko bose umukinnyi wese aza yakaniye. Tujye ku bijyanye nawe n'ikipe ya Rayon Sports, bimeze gute, bihagaze gute? Turimo turabona abakinnyi bamwe basoza amasezerano, abandi basezererwa, wowe situation imeze gute? Iyi situation ubu nyine ndi mu kiruhuko, ndi gukora imyitozo bisanzwe, urumva ntegereje ko imyitozo izatangira. Uracyafite amasezerano wowe muri Rayon? Yego mfite amasezerano y'umwaka umwe. Ariko mu minsi ishize hari amakuru twari twagiye twumva ko ikipe ya APR yaba inagushaka, ibyo byarabaye bimeze gute? Tunyuriremo warabyumvishe? Numva n'ibihuhaka, ariko njye nta kintu bari bamvugisha. Njye urumva mfite amasezerano ya Rayon Sports, ndi umukinnyi wa Rayon Sports ubu bwubaka kandi. Mbuje nta muntu wenda w'umuhinde ekipe turetse na APR, cyane cyane muri zikomeye, yaba polisi zanasohoka niyo APR zasohoka. Nta muntu wagize ubwo bushake ngo akuvugishe nubwo ukiri umukozi wa Rayon. Benshi baramvugishije, ariko urumva mfite amasezerano ya Rayon Sports, urumva ndi umukinnyi wa Rayon Sports. Ntabwo najya kuvuga n'indi kipe mfite amasezerano y'ikipe, urumva ndi umukinnyi wa Rayon, ndahari ngewe undi mwaka. Bifuje kugura amasezerano, ubona cyaba ari cyo gihe wenda kuba nawe wajya muri ekipe izasohoka, yaba iyo polisi, yaba iyo hoteli, ugahindura wenda na miliyoni ukajya kuruhuka kandi bimeze. Urumva umukinnyi wese aba ashaka iterambere. Ubwumvikane hagati y'amakipe nta kibazo, njye ndi umukinnyi kandi gukina n'akazi kanjye, kandi kariyeri y'umuntu ateye imbere nta wabyanga. Iyo habayeho ubwumvikane nta kibazo, njye ndi umukinnyi, akazi ni ugukina umupira. Tubwire ariko ukuntu umwaka ushize ni umwaka wigaragajemo cyane, cyane cyane nyuma ku ikipe ya Rayon Sports itaboneye umwanya kuri Majaliwa, wakinnye muri ino mikino ya nyuma isoza shampiyona. Kuri wowe kuri kariyeri yawe uno mwaka ushize wakugendekeye gute? Urebye iyi sezo ishije yangikiye neza cyane, kuko urumva nabashije gukina, kandi umukinnyi niwe ubasha gukina nyine uguma muri kompetisiyo, iyo udakina ntabwo wagaragara. Byaramfashije cyane, n'Imana iramfasha, sinagira imvune, byose n'Imana, ndashimira Imana ko yahabaye. Urumva byaramfashije cyane, kuko iyo umukinnyi atakina, iyo ugiye kuri benshi ntabwo bigufasha, uragenda ukavetera, ariko iyo ukina nyine biragufasha gutera imbere. Hanyuma ureho ni kuri wowe, ku ikipe ntabwo byagenze neza, habuze iki? Ikipe urumva ikintu cyavuze, urumva twatakaje abakinnyi benshi mu isizo, urumva kandi b'ingenzi, urumva kuba ufata umukinnyi uvuye kuri benshi akaza agakina ni ibintu biba bigoye cyane, kuza kumusaba amanota atatu avuye kuri benshi. Rero kuba gutakaza Ruvumbu, ugatakaza Isen Ojela, ni abantu badufashaga cyane muri isizo, urumva nicyo kintu cyatugoye cyane. Ariko njye nawe ndashimira abakinnyi banjye kuko twatanze byose, icyavuze ni amahirwe. Uvuze ko hari amakipe wenda yakwegereye nubwo udafite amasezerano, yaba APR yaba polisi, tuvuge nk'uyu munsi ikipe ya Rayon Sports ivuze iti tuguhaye green light yo kuganira nabo, byashoboka ko wenda hari imwe muri izo ngizo wakwerekezamo? Njyewe buri aka kanya ndi umukinnyi wa Rayon Sports, nta kindi navuga, kuko urumva ndi umukinnyi wa Rayon, mfite amasezerano ya Rayon, niteguye gukorera ikipe ya Rayon Sports. Urubango wabyana ushobora kuba nakongera? Iyo cyane tutwumvikane. Hanyuma ni iki wayisaba kugira ngo wenda umwaka utaha muzabe muri competitive kurusha uko mwari mumeze uno mwaka? Icyo nayisaba urumva, akenshi urumva ibibazo twagiye duhura nabyo ni kote offensive. Icyo nagusaba ni ukugura neza kugira ngo tuzajye dukomeye natwe duhatanire ibikombe byose, kuko Rayon Sports ni ikipe y'ibikombe, ni ikipe y'amateka. Ubwo iyo tumaze sezoni nta gikombe dutwaye, aba ari ikibazo gikomeye hagati yacu n'abafana. Ngiye icyo nabasaba ni ukugura abakinnyi beza bari kuri revo ya nyayo, badufasha twebwe abana tuhari kugira ngo tubone ibyo bikombe, kuko Rayon Sports ni ikipe y'ibikombe, iyo utatwaye igikombe ubwo sezo nta kintu bivuze. Ariko uje dusoza, ikipe y'igihugu ifite imikino ibiri mu kwezi gutaha kwa gatandatu, umunyarwanda uko biri kose, ambisiyo zawe ku ikipe y'igihugu ni izihe? Ni iki wabifuriza kuri ino mikino muri Kamena? Njyewe ikintu nabifuriza ikipe y'u Rwanda, nubwo nahamagawe ariko ni ikipe yacu, ndi umunyarwanda, icyo nayifuza ni ugutsinda tukajya mu gikombe cy'isi. Nubwo nahamagawe, mu gihe cyose nzahabwa amahirwe yo kuba nahamagarwa, niteguye gutanga imbaraga zanjye zose.